kubera imiferege bagiye bacamo kubera abaturage bepfiye bagiye baterwa n'amazi kubera uyu muhanda amazi akabasenyera ubwo rero kubera ikibazo cy'uyu muhanda utuzura biduteye inkeke itangazamakuru icyo twarisaba ni uko nyine yadukorera ubuvugizi bakaza ibikorwa basubitse bakabisubukura ndakeka ko no mu gukora umuhanda mu byo basubukuye buriya ndakeka bishobora kuba birimo icyo twifuza twebwe na mbere ni uko badukorera tukabona amazi bakaduha n'uyu muhanda amarira ni yose ku baturage batuye muri uyu mudugudu wa nyenyeri mu kagari ka Kabeza akaba ari mu murenge wa Kanombe intandaro ngo ni ikorwa ry'uyu muhanda wari watangiye gukorwa muri aka gace bakizera ko bagiye kubona iterambere ryihuse kuri bo ngo none kuri uyu cyo bari biteze nk'iterambere kikaba cyarababereye umusaraba bari watangiye gukorwa mu gihe hari harimo kwitegurwa inama ya cogamu yagombaga guteranira i Kigali nyuma ikaza gusubikwa bitewe n'icyorezo cya coronavirus uyu muhanda twari twiteze umusaruro ko niba ukora tuzatubonye ibintu byiza ariko none uwo muhanda hi ikibazo cyaziye warahagaze uhagarara tutwamenya ukuntu uhagaze kubera ikibazo cy'ibi bintu nyine cy'indwara noneho tubura n'amazi kandi ntabwo wakwirinda iyi ndwara udafite amazi amazi mwari mufite yabaye iki barayaciye yose n'amazi dufite ubu mwatambuka mukagera no ku ivomero mugareba n'abantu bahari ukuntu bangana ikintu twasabaga nk'ubuvugizi mukatuvugira tukabona amazi uyu muhanda ahubwo n'abashinwa uyu muhanda bari barimo barawukora haciye iminsi hatazana ikibazo cya korona nibwo bahita bafunga ibikorwa byose uyu muhanda ugenderwamo nyine abashinwa kuko buriya batangiye kuwukora nyuma ya mvura yagwaga urabona aha ngaha hose n'umufege bawuciye nyuma imvura yavaga ruguru yose uno muhanda waruzuraga maze musanga hepfo mu mazu igipangu cy'amashuri byaragiye nyuma nibwo abashinwa baje bashaka akamashini barundanya aha ngaha bino butaka bacukura aha ngaha ngo amazi tuyeho dusanga kuyo ngo tukagituyemo hafi y'umuhanda ni ukuvuga rero uyu muhanda tuve ikintu twifuza nk'abaturage kuko bawutangiye mbere wari mwiza nta nubwo amazi dusanga no mu bipangu byacu icyo twifuza ni uko leta yababwira abashinwa bakawukomeza bakawugezaho warugeze bitewe n'uko hajemo kino cyorezo cya korona nicyo cyawudindije ubundi bavuga ko mu kwa gatanu mu kwa gatandatu umuhanda uzaba wuzuye none umuhanda ntago urakorwa kubera idindiza ry'icyorezo cyatwugarije nyine impamvu nta hantu imodoka yaca hagati urabona ko harimo imiferege harimo imikuku nta hantu imodoka zaca nta umuhanda warangiritse kubera imiferege bagiye bacamo kubera abaturage bepfiye bagiye baterwa n'amazi kubera uyu muhanda amazi akabasenyera ubwo rero kubera ikibazo cy'uyu muhanda utuzura biduteye inkeke abatuye munsi y'ahakorwaga uyu muhanda amatiyo y'amazi bayakase kuva uyu muhanda watangira gukorwa kugeza amagingo nayo bakaba batari bakabona amazi ariyo mpamvu bakora urugendo rurerure bashaka amazi yo kwifashisha nicyo bahera bavuga ko basaba leta ndetse n'inzego zitandukanye ngo mu gihe uyu muhanda waba utarakorwa bakaba babaha amazi meza yo kuba bifashisha ngo bitabaye ibyo bashobora kuzandura icyorezo cya coronavirus bari bafite ingamba zo kukirinda nyine amazi baciye umuhanda batangiye gukora umuhanda baca amatiyo y'abaturage bababwira ko babahaye amarobine hano bahashyira robine ariko iyo robine izana amazi makeya adakwira abaturage usanga amafite ibibido byinshi ugasanga bamwe baranagenda batanavomye kubera ubwinshi bw'amabido kandi amazi ari makeya ubwo ari icyo nasaba yuko bakongera amazi ubundi mu rugo dufite amazi ni uko ikibazo cyo mu muhanda cyabiteye bakigutangira kuwukora bahise badukupira amazi tu na n'ubu ntabwo twari twabona amazi batubwira ko tuzabona umuhanda urangije gukorwa tuza kuvoma hano buri gihe sinzi igihe bizarangirira tu dusaba ko bakora uno muhanda vuba kuba batubwiye uko nibarangiza kuwukora ubwo tuzabona amazi mu rugo dutegereje ko barangiza gukora uno muhanda nk'amwe banyamakuru nyine mudusabire bawukore vuba aha ngaha mureba hano mureba niho moto zigarukira n'imodoka zana ko ziparitse hariya niho imodoka zigarukira ni ukuvuga ngo ahandi gukomeza gutya kugera imbere hano nko muri metero nka 300 nta moto ishobora kugenda mu muhanda barawufunze
ikiro nicyo kibazo cyo tubasaba n'abanyamakuru mwatubariza mu karere mwatubariza leta nimba umwanda bazawukomeza cyangwa ari gutya ariko cyo twumva badukura nuko baza bakawukomeza na kusanga uko mwihora umeze tukakomeza ibikorwa byacu tugacyura mu gacu mu gipangu amagara akagenda mutusikagenda kuko utima dukazirara imodoka yigeze mwe bamwe baziraza ku mastasiyo hanze ibipangu byawe inyuma y'uyu mwanda kuko nari imodoka igira mu gipangu nimba wageze hano leta hano bazanye amazi ya rusange bavomera kuri 20 niho babatiranye abakozi bacu ni ukuvuga ngo karakano bagashyize ariko kugira ngo tuvome kuko bazi ko iyo amazi ajya mu bipangu byacu abayakase nyine kubera ko bamwe bakora kuri umuhanda kwegwe ikintu twumva badufasha ni uko baza nomanda bakakomeza bagashyiramo n'amatiyo ubuzima bugakomeza ikintu twumva badufasha n'ikindi naho ubundi ibindi byo bari bawutangiye twabonaga bari gukora abashinwa abayobozi barahageze barareba ukuntu ibikorwa byacu kuri byangiritse ibikorwa remezo amazi yaratusanze mu mazongo hepfo bipangu kimwe kibeye bigwa nibagaruka bongere badufashe bongere bakomeze cyangwa se bagusubize uko umeze mbere nimba batazagukora vuba noneho badusubire n'amazi tukomeze ubuzima nimba twa tuzikira mu bipangu byacu amamoto umuntu atega moto nimba mutumye umuto ku isoko umuntu amutumye akantu akagiye akamugezeho nta kibazo kuko urabona arimo basizemo ibitaka na moto yagiye na moto igenda uyu muhanda ntabwo wateye ingaruka zo kuba barabuze amazi gusa ndetse no kudindiza ibikorwa by'iterambere ngo kubera yuko n'abari bafite ibinyabiziga kuri ubu ngubu birimo kwifashishwa bajya mu kazi cyangwa bajya guhaha babuze uko bagenda dore ko muri uyu muhanda hagiye harunzemo ibitaka ibishyitsi ndetse n'ibindi bitandukanye ku buryo no kwanyuza ikinyabiziga cya moto nabyo ari ikibazo cy'ingutu ubwo ubuyobozi buragira icyo budutangariza ku cyo bugiye gukora nimba bwa bugiye gukora uyu muhanda kugira ngo abaturage icyo bishimira nk'iterambere inzozi zibabera impamo ndetse n'aya mazi nimba baba bagiye kuyabaha mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya coronavirus bakirinda ingendo zo kujya gushaka amazi mu bice bitandukanye tukaba tuzayibagezaho mu makuru yacu ataka BTN TV mu karere ka Kicukiro mu mujyi wa Kigali ndi Ndahiro Valence Papi.